yewe na mubyengira bafishijwe no bwandu bwa sida bapfuye mfite imyaka irindwi kandi mfite 17 hari nabana ariko badafite ababyeyi ibyo nibyo bibazo nabyo turabifite ku bana badafite ababyeyi leta niyo mubyeyi wabo bana mwebwe abayobozi muri ibyo bice ni mwe babyeyi babo bana Iyo ugeze muri uyu mugi wa Muhanga rwagati ugenda uhura n'abana batandukanye bibera munsi iteme abazwi nka Marine ababa bagenda bakurura ibizwi nka tineri ndetse na rukoro mu ducupa bafite mu mipira yabo wabegera ukababaza impamvu bahisemo ubuzima bwo mu muhanda bagenda batanga impamvu zigiye zitandukanye yewe na mubyeyi ngira bafishijwe no bwandu bwa sida bapfuye mfite imyaka irindwi kandi mfite 17 Maze kuba mu muhanda mfata ubuzima bwo kuguma mu muhanda impamvu ngiye naje mu muhanda ngiye mfite umubyeyi umwe ngiye rimwe ku munsi mba nabuzaga kuba ari uko kunywa n'ibiryo ariko nyine nyine nkanga b'abayobozi umudenga bitanu tujya kugira ibiryo inzara iratwishe none se Yewe nuko papa ari na mafiti hari ibibazo byo kurwana kurwana nderande papa na mama mbayeho ku nyine ko bw'imana iyo ngize icyo mbona ndarya nakibura nkihanga kunyirukana na ishuri nahise ndivamo bahita bambwira ngo nimve mu rugo ngo ngende ni ukubera nanjye inzara yanyishe Iyo babajije ahantu barara nabyo babigarukaho muri ubu buryo Ndara muri porotere Ndara muri rigore Mwiteme Ndara kuri gare Impamvu baba banywa ibi biyobyabwenge nabyo babisubiza muri aya magambo Gusinzira na furi Gusinda cyago bikakwangiza no mu bwonko Impamvu tudukurura nyine no kugira ngo tujye horo nyine natwe nk'abandi reka nyine bituma tujya horo nyine tukagenda nyine twajya no kuryama nyine tukumva tumeze neza umunyamakuru wa BTN TV yifuje kuvugisha umuyobozi w'aka karere ka Muhanga gusa akajya kupa telefone yacu nibyo byatumye tuvugisha umuyobozi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage bwana Mugabo Gilbert tukimara kumugezaho iby'iki kibazo ahita tubwira ko ahantu ari ngo hadatuje ngo aza kuza kutuvugisha kugeza ubwo twateguraga iyi nkuru nta kintu na kimwe yari yigeze adutangariza batagira aho baba barara mu iteme niba mwaba mukizi n'icyo mwafashe nda kugira ngo babe basubira mu mashuri nk'ubuyobozi kandi reka rero bakugisha ubuntu ntabwo ndi kamfate guhantu turi Nyamara ari kunyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame mu nama agenda agirana n'abayobozi bagiye batandukanye ahora basaba kuzajya bita kuri aba bana baba batagira kirengera akenshi baba badafite n'ababyeyi babo hari nubwo bavuga utagikemurwa n'ababyeyi yo hari n'abana ariko badafite ababyeyi ibyo nibyo bibazo nabyo turabifite ariko icyo gihe ku bana badafite ababyeyi leta niyo mubyeyi wabo bana mwebwe abayobozi muri ibyo bice ni mwe babyeyi babo bana bayikirira kugira ngo abana bo kwiga bimara ukwezi bimara amezi bimara umwaka Bamwe mu baturage twaganiriye batubwiye ko muri uyu mugi wa Muhanga harimo abana barara munsi iteme bazwi nka Marine bagera ku 150 ngo nyamara ariko ubuyobozi bw'aka karere nta kintu na kimwe bujya bufasha aba bana dore ko hari na bamwe bavuga ko basubira mu ishuri Ndiye kibazo mfite ni cy'amakavu mushaka mwamfasha nkajya mu ishuri Nge narigaga ariko ibikoresho byose barabinyebiye nge ndabibura kandi impamvu nge naje mu mugi nge nabuze ubushobozi kandi ndashaka kuzajya kwiga
ndashaka kaje namakaye n'igikapo n'inkweto yifuza gusubira ku ishuri. Mu gihe ubuyobozi bw'akarere buzagira icyo budutangariza kuri iki kibazo, iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ata. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Muhanga mu majyepfo y'u Rwanda. Uyu ni umubyeyi witwa Edisa Mukarukwaye utuye mu burasirazuba bw'u Rwanda ho mu karere ka Kayonza mu murenge wa Gahini mu kagari ka Rugarama, urimo uratabaza nyuma yo kumara igihe kirekire cyane imitungo yaratwawe kuri bakaba yibera mu kigo n'inkuko asobanura uko byagenze kugiraga ngo iyi mitungo ishobore kuba yatwarwa. Takabwanye nabo hawe na data Erika Kajera wari umuyobozi Jacqueline w'imbabazi mbaye ubutaka aha bandi bana bose nge ndimo mfata umugabane umugabane ndawuhinga ndahunga ndahunguka araza sinzi uko yabigenje atwarwa icyifuzo cyanjye nuko mwaza mukagenda mukaza abaturage uhahingaga. Ibi kandi bikomeza bishimangirwa na bamwe mu baturanyi bakagaragaza ko uyu mubyeyi yakagombye guhabwa ubutabera maze imitungo ikaba yagarurwa. Uyu musaza na musaza aha uwe musaza wabuhungu sawa uyu mukecu kuva umenya ubwenge uwo mugabo rw'umwisi munsi ntawe nsi nta n'itongo rye nigeze mbona. Uyu mukecuru aje bundi haza umuntu yadutse ngo ni mwene wabo sinari muzi nanjye njyewe numva avuga ngo ngo ubutaka ngo ni ubwasi kandi bose abantu b'ina bose nta muntu. Uyu mukecuru baramuhohotera bati bari ubutaka kandi ari umugabane se yamusigi akarima se yamusigi umugabane yamusigi icyifuzo ni uko bamurenganura ubuyobozi bwamurenganura bwasubizwa ibye. Ikibazo giteye twebwe twakorewe akarengane dukorerwa akarengane n'uwo sogokuru wanjye ubwo kuko niwe se wabo waba babyeyi bonye ubundi bavuga ko ubutaka ari ubwe ariko si ubwe kuko ikimenyetso cya mbere inaha hari abasaza bakuru bahari bazi ko ubwo butaka ari ubwa Rwabuhungu yabuhawe 6-2 abuhawe na burugumesitiri wari uriho Kabera birangira wagiye gusaza buha abana biwe barabufata akarengane rero kuri mukecuru cyane cyane niwe ugaragaza ikibazo cyane yahawe 8 ariko birangira runuya abifashijwemo n'umukobwa w'imbabazi Jacqueline baje kuko ari umunyantege nke uwe imbabazi Jacqueline yazanye ufotora azana na mudugudu wari uriho icyo gihe Samugabo gemusi birangira bafatiye ubwo butaka noneho batugira hano mu rugo nge n'uyu mukecuru nari nkiri na mutoya ariko barangije kubufotora tubajije ubufotora y'umusore wirabura turamubaza tuti se tujye kuri bwa butaka ahubwo tubwo butaka nawe ufotore nakoze amakosa ariko birakosoka ati hari komisiyo izaza ku murenge wo kubisobanura. Birangira rero umukecuru agiye no kurega ajya bamuhereza Kabarore aho umusaza yari atuye basanga uwo Jacqueline yatwaye se i Kigali umukecuru arekera akomeza kubukoresha ahubwo nyuma yaho haza gitifu w'umurenge aravuga ati muve muri ubu butaka umukecuru ati se ndabuvamo gute ari ubwa data yampaye nk'abandi bose ndabuvamo ngehe mbeho gute gitifu yaraparitse hano mu rugo na komite yose bari hano birangira batamwitayeho ariko icyo tuvuga kuri ubu umukecuru afite ingaruka zikomeye z'ubwo butaka yabuze icyo ni icya mbere abana n'ubumuga yabaga muri VUP bamukuramo bagaragaza ko afite ubutaka ariko kuri ubu nubwo warambika ikaramu hasi cyangwa urufunguzo utahani wawe nta kintu habe n'imbebe mubaruyeho icyo yakorewe ni akarengane turasaba ababishinzwe na nyakubahwa perezida wa Repubulika ngo afashe uno mukecuru arimo arasaza asaze nibura yishimye abonye ibye. Kuri ubu nta gifasha n'abaturage bamugize bamuha ako kurya ko kunywa nuko abayeho nta buzima afite habe namba mwareba harara mukahabona mukareba uko ameze afite ubumuga nta kintu habe namba akintu kimufashe. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru twagerageje kuvugana n'inzego izo arizo zose zirebwa n'iki kibazo ntibyadushobokera. Iyi nkuru tukaba tuzayigaruka mu makuru yacu ataha. Remi Ngabo Nziza, BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu murenge wa Gahini.
Iki ni ikigo gishinzwe abacukuzi b'amabuye y'agaciro ndetse kigahuza abakozi n'abakoresha babo kugira ngo bakomeze kuzuza inshingano zabo zo kwita ku bacukuzi bacukura amabuye y'agaciro. Havuga Imana Théophile, umuyobozi w'ikigo cya REW, ikigo gishinzwe kwita ku bacukuzi b'amabuye y'agaciro, uvuga ko ubu bukangurambaga buri gukorwa hirya no hino mu ntara zitandukanye z'igihugu cy'u Rwanda ku bacukuzi b'amabuye y'agaciro ndetse na kampani zitandukanye. Avuga ko nk'ikigo cya REW ahagarariye mu ntara y'Amajyepfo ariyo mpamvu bashyizeho iyi gahunda yo guhuriza hamwe abacukuzi b'amabuye y'agaciro ndetse n'abafite izi kampani zicukura amabuye kugira ngo hanozwe neza imikoranire yabo. Ibyatumye ngo hanategurwa shampiyona zitandukanye kugira ngo abacukuzi b'amabuye y'agaciro bahurizwe hamwe maze banidagadure. Mu by'ukuri iri rushanwa ni irushanwa rigamije gushishikariza urubyiruko gukunda umurimo kandi rigamije ko abantu bashobora gukora kandi bakagira n'igihe cyo kwidagadura, hanyuma dushishikariza n'abari n'abategarugori kwitinyuka bakaza muri mining kuko nabo barashoboye. Impamvu nyamukuru y'iri rushanwa ni ugushishikariza abantu gukunda umurimo, hanyuma by'umwihariko hahuzi ko habaho umunsi mpuzamahanga w'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Hanyuma rero iri rushanwa ryateguwe na RMB ifatanyije na association ishinzwe y'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro na kiriya kigo cya Pacte Rwanda, ni ikigo gishinzwe gutaginga amabuye ava ku birombe ajya ku isoko kugeza agiye no hanze n'isendika. Hanyuma nyamukuru ikintu rigamije ni uguteza imbere siporo no gushishikariza abantu gukora ariko bakagira n'igihe cyo kwidagadura bagakora siporo. Umuyobozi wa kampani ya Big Mining Hubakimana Thomas ikorera mu karere ka Ruhango mu murenge wa Byimana wagana na BTN TV avuga ko ngiye gahunda REW yatangije yo kwita ku bacukuzi b'amabuye y'agaciro ngo bakimara kuyibagezaho ngo bo bahise batangira gushyira mu bikorwa ibyo REW ibasaba. Ibyatumye bitanga umusaruro mu kigo cyabo bitewe no gukomeza kwita ku bakozi bakoresha. Hubakimana Thomas ashimira cyane nyakwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda washyizeho gahunda y'uko n'abanyarwanda bakitinyuka nabo bakajya muri kampani zicukura amabuye y'agaciro. Ari ishema ridasanzwe kubona nk'abanyarwanda basiye bari muri kampani nk'izi zicukura amabuye y'agaciro, kandi ngo kera byarakorwaga n'abanyamahanga gusa. Ni ikigo gishinzwe kwita ku bacukuzi b'amabuye y'agaciro kubakorera ubuvugizi. Muri make REW ni umuhuza w'umukozi n'umukoresha ndetse n'ubuyobozi. Ni ukuvuga ngo rigamije gushishikariza abacukuzi n'abaturage muri rusange kwitabira umwuga w'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mbere na mbere binyuze mu mikino, ko mu biganiro bigenda bitangwa, mesaje zitangirwa aha ku bibuga, no gushishikariza abaturage kumva no gukunda ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Abacukuzi nabo tubasaba gukorana neza n'abakoresha babo bakabasha kubahiriza amabwiriza bahawe, cyane ko mu minsi yashize byagaragaraga ko ab'ibirombe bigwiriye bose bitwaga ibisambo ugasanga nta hantu babarizwa, ariko uyu munsi REW ahitangiye kubyinjiriramo n'ubuyobozi bigaragara yuko abacukuzi b'amabuye y'agaciro aho bari hose ni abakozi. Bamwe mu bakozi baganiraga na BTN TV bashimira by'umwihariko ikigo cya REW gishinzwe abacukuzi b'amabuye y'agaciro kuba cyarabitayeho kugeza kuri ubu abakozi benshi babonye amasezerano, abandi nabo ngo bahemberwa ku gihe. Nabo bashimira imiyoborere myiza ya Leta y'u Rwanda iriho, kubera ko ngo Leta y'u Rwanda yakomeje kugenda ishishikariza urubyiruko kwitabira umurimo. Nubwo bavuga ibi, banagaragaza zimwe mu mbogamizi abayobozi bacukura amabuye y'agaciro mu makampani atandukanye, yuko ngo bafite imbogamizi zijyanye no kuba ishoramari ku isoko ry'amabuye y'agaciro ikomeje kuba rike, ndetse bakanavuga ko kugeza kuri ubu banki zitabizera ngo zibagurize amafaranga. Kampani yacu Big Mining ni kampani ihembera ku gihe, ikaguha umushahara ukunyuze ugufasha kugira ngo uteze imbere. Nkangiye kwitonda Delimas, ikintu maze kugeraho maze kugera muri company Big Mining, mfite amatungo meza y'ihene nziza, mfite ntuye ahantu heza ku muhanda, mfite inka kizungu ikamwa ikamirwa abana, muri make abana banjye bafite mitiweli ku gihe, kuko niyo itariki itaruzura neza baratwishyura. Twese duhemberwa igihe amatariki ntabwo tujya turenza 30 tutarahembwa.
tugatanga minerivare tugahaha mu rugo nta kibazo. Ubuyobozi bw'ikigo cya Rewu gishinzwe kwita ku bacukuzi b'amabuye y'agaciro bukomeje gukora ubukangurambaga hirya no hino mu Rwanda, aho bahuza abacukuzi ndetse n'abakoresha babo maze bakabibutsa kunoza inshingano zabo z'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Umukoresha yita ku mukozi we amuha n'ibyo agenewe kugira ngo abashe kwita ku nshingano z'ubucukuzi. Iyi ni BTN TV, Ngendi Mahoro Samsoni, aha nindi mu karere ka Ruhango, ndi mu murenge wa Byimana, ndi mu ntara y'Amajyepfo.